uyu munsi hari amakuru avuga ko nahoze mbona ko iri hit ku bantu bose, aho abantu benshi batangazwa no kumva ko FARDC cyangwa se minisitiri w'ingabo yavuga ko ngo bijwe n'umwanzi. Ibintu bitangaje ndariye tujya rimwe nabikwepa akavuga ati kanivugira ibi, ariko subwo M23 ni gute imenya ahantu hateretse imbundi kayishwanyuza, ni gute imenya aho abakoloneli bari ni gute imenya aho bakoze deployment nshyashya nk'abarundi. So ibyo ni ibintu abantu bakwibaza. Iyo tubabwiye gutyo tubivuze wenda nka tubivuze nk'ubu ngubu abantu bashobora kutabyemera avuga ati mwe murabeshye. Wazalendo za Guido ngo ni muri coalition ya FARDC, muri babandi yari yarigeze kwakira, bagenda bavuga ngo iyo score ihagurutse bafite ikintu gisona. Sizi kuntu izina bagihaga icyo gihe ntibuka neza, ariko nzi ko mubyibuka. Abana ndetse ngo drone ihagurutse barabimenya. So ibyo ubwabyo babivuga abantu bati sibyo bibaho, ni gute inyeshyamba zabigira. Niyo tunabivuze abantu batemera, usanga bo ubwabo bavuga ati aka mwe muranakabye. Ariko M23 ifite ikoranabuhanga rirenze uko abantu bitekereza. Ati twebwe ntituzemera ko u Rwanda ruterwa, twirwaneho, ntituzemera ko u Rwanda ruterwa. Ndakurahiye afande Sematama Charles, umuyobozi w'igisirikare cya twirwano, azashyiraho umunsi bazavuga ngo isasu rya mbere ryarashwe, brigade tuzayishyira standby, izahaguruka kandi tuzabatabara. Rugabo kandi yavuze ko ntacyo u Rwanda rutakoreye abanyamurenge ku buryo rwaterwa n'abagambiriye kongera kurukoramo jenoside hanyuma ngo baceceke. Yavuze ko FARDC n'ingabo z'u Burundi nabo bakorana, bazarasa u Rwanda nabo twirwanaho ibarasa ku mugongo. Hani ko yavuga ati bazarasa tubarase ku mugongo. Ndakurahiye kandi nkubwiye ko tuzashyira brigade yacu ihariye standby, tuzatabara u Rwanda. Hariya mu Rwanda twafite abantu, twafite ababyeyi, hari abantu benshi batuye mu Rwanda bakorera ibikorwa, ntituzemera ko mu bisenya, tuzabarasa. Ndakurahiye. Uyu ni Colonel Rugabo. Ibihe byiza kuri mukunzi wa Bwiza TV na bwiza.com, aho uri hirya no hino mu bice bitandukanye. Reka nkuramutse kandi nkwifurize amahoro y'Imana, nkwifurize ibihe byiza kuri uyu munsi wa kabiri, itariki 5 ukwezi n'ukwa gatanu umwaka wa 2026. Njye ni Meki Kayiranga. Tuje mu kiganiro tugiye kureba amakuru atandukanye, amakuru yo ku mugoroba, aho tuza kureba mu bintu hirya no hino. Turakubita muri politike, dukubite mu ntambara, mu by'igisirikare, turebe mu bintu byinshi bitandukanye. Uyu munsi hari amakuru avuga ko nahoze mbona ko iri hit ku bantu bose, aho abantu benshi batangazwa no kumva ko FARDC cyangwa se minisitiri w'ingabo yavuga ko ngo bijwe n'umwanzi. Ibintu bitangaje ndariye tujya rimwe nabikwepa akavuga ati kanivugira ibi, ariko subwo M23 ni gute imenya ahantu hateretse imbundi kayishwanyuza, ni gute imenya aho abakoloneli bari ni gute imenya aho bakoze deployment nshyashya nk'abarundi. So ibyo ni ibintu abantu bakwibaza. Iyo tubabwiye gutyo tubivuze wenda nka tubivuze nk'ubu ngubu abantu bashobora kutabyemera avuga ati mwe murabeshye, mwe murabeshya, ntabwo bibaho. Icyo ni kimwe ndaje tubiganireho. Nahoze mbona ariyo nkuru abantu benshi bari guhererekanya cyane ku mbuga nkoranyambaga. Tugiye no kureba kandi turareba ku makuru yandi atandukanye. M23 yabyukirije FDL ku ikarayi, cyangwa se yabyukirije ku umuriro mu kirunga cya Nyiragongo. Ngira ngo ku munsi w'ejo twari turimo tuvuganye na mugenzi wanjye Kede, tuvuga ko mu birunga haje mu FDL zongeye kwiyongera, haje mu bitwa badomi baragarutse. Nubanga FDL zagarutse kwihisha he mu birunga. Byo turaza kubirebaho. Turaza no kureba kandi
ku nkuru nano ni gucirikana abonye icicikana hirya no hino mu bice bitandukanye aho hari kuvuga amakuru yuko cyane cyane yava mu Minembwe, amakuru ava mu Minembwe aho nabonye twirwaneho bavuga ko rwose u Rwanda ruramutse rutewe rugize ikibazo barurwanirira. Ibi ni byavuzwe na Rugabo niwe wabivuze. So turaza kureba ku bintu bitandukanye, tugiye kureba ku bintu bitandukanye. Ikindi turi burebeho wenda gato dushaka kujya nahoze mbona Ruto nyuma yuko umukuru w'igihugu cy'u Rwanda avuye muri Tanzania ndetse akakora uruzinduko hakabona uburyo bwo gusinya amasezerano y'ubufatanye hagati y'ibihugu byombi. Kenya nayo ejo Ruto yagiyeyo ndetse nahoze mbona Ruto avuga ko bifuza ko ikijyanye no guhamagara hagati y'u Rwanda, Uganda, Kenya na Tanzania byakoroha. Ngira ngo ni ibintu abantu benshi bifuza cyangwa se bamaze iminsi bavugaho. So turaza kureba muri ibyo ngibyo. Nahoze mbona ikindi none gihari ni inkuru y'abantu bari kwibaza uburyo abaganga batagira umupaka, Médecins Sans Frontières, abaganga batagira umupaka bari kumwe na za Wazalendo mu bice bya Mwenga. Ni video iri gukwirakwira abantu benshi bakabyibaza. Yego, so nizo nkuru tugiye kuba tuganiraho dushyiramo n'andi makuru abavugwa mu bice bitandukanye. Hagati kandi ndasuhuza abantu batandukanye bari mu bice bitandukanye, abantu barimo abantu badukurikira cyane cyangwa se abantu batuba hafi umunsi ku wundi, ibitekerezo byabo, inkunga yanyu, uburyo mudahwema kureba amakuru yacu, gusa turabaramukije. Kandi ndamutse umuntu witwa Mapendo, umuntu witwa Migabo, umuntu witwa Alphonse, umuntu witwa Sam, umuntu witwa Jamadar, Mabilis, Desire, Eric, rwose abantu benshi bagasirabo ba Efrem, hari abantu batuba hafi cyane banaduha amakuru ugasanga araguhereje inkuru rwose ukabona abitwa Bakayiranga, abo twitiranwa ndabazi rwose, ndabaramukije cyane. Ba Rashidi, abantu barimo Karangwayire Epifani, ba Goreti, ba Rose, umeze neza, katubifuriza ibihe byiza, katubifuriza amahoro y'Imana. Tugiye rero mu makuru atandukanye aho tugiye kureba bice bitandukanye. Turaza kujya mu mujyi wa Goma, ku nkengero z'umujyi wa Goma, hanyuma tujye no muri FRDC mu bice bitandukanye. Turajya mu bice bya Fizi, mu bice bya Uvira, turajya mu bice bya nibe na Kinshasa, turajyayo kuko inkuru iri gusirikira niyo ituma tujyayo cyane. Ngaho ngo kugumana na Bwiza TV, ntujye kure, ukore subscribe kandi ukore like, ukore share. Ndaje mu kanya tujye mu makuru arambuye turebe uko ibintu bihagaze. Promosiyo ihoraho rwose. Twifuje ko impera z'uku kwezi kwa kane n'ukwezi kwa gatanu kose abantu mutugana mu rwego rwo kubafasha kugira ubuzima bwiza, tubahaye serivisi y'10% kuri za produits zacu mufata zinyuranye, kugira ngo dukumire uburwayi hakiri kare rwose hatazagira umuntu wongera kugorwa no kugura umuti w'iwacu uri naturere, dore ko mwese mwamaze kumenya ibanga ryayo. Ubujyanama rwose nabwo turabubageneye, ntagire umuntu uzongera kurembywa n'indwara ya diabete, umuvuduko, prostate, indwara z'abagabo zituma batagenda neza mu gikorwa cy'abashakanye, ibibazo by'ubugumba, kutabyara, na za ndwara zitandukanye nka mibe n'igifu, hemorrhoide n'izindi. So ubwo rero muri Amerika muribuka ko tubafite umuntu wo kubafasha, i Burayi, Canada, Australia n'ibindi bihugu bya Afurika bitandukanye. Iposita DHL icyo bibereyeho, naho Igoma mu mujyi dufite ishami, i Gisenyi dufite ishami mu mujyi, Kimironko ku isoko inyuma y'isoko ujya 12 tukaba tuhakorera. Nimero ni akamenyetso ko guteranya 250 78299 0576. Yes, tugarutse mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi, nkubwire ko Minisitiri w'Ingabo za Kongo uwitwa Guy cyangwa se Guy Kabombo Mwandiyamvita niwe wemeje ko AFC M23 imukurikirana. So akenshi iyo tubivuga usanga iyo tuvuze tutembe dufite ikoranabuhanga rihambaye, ifite tekinoloji iri ku rwego rwo hejuru. Ubu amakuru ari nuko M23
wenda mpereye ku byo iyi Mwandi Mvita avuga, minisitiri w'ingabo. Mu minsi yashize hari abantu b'abaripota ba M23 bagiye muri Wazalendo za Gido, ubwo ni muri coalition ya FARDC, muri babandi yari yarigeze kwakira, bagenda bavuga ko ngo iyo SCO ihagurutse bafite ikintu gisona. Sizi kuntu izina bagihaga icyo gihe, ntibuka neza ariko nzi ko mubyibuka. N'abandi ndetse ngo drone ihagurutse barabimenya. So ibyo ubwabyo ababivuga abantu bati sibyo bibaho, ni gute inyeshyamba zabigira. Niyo tunabivuze abantu batemera, usanga abo ubwabo bavuga bati aka mwe muranakabye. Ariko M23 ifite ikoranabuhanga rirenze uko abantu bitekereza. Akenshi buriya nk'abantu mudukurikira imyaka myinshi, iyo dukweshoninga M23 tubibaza ngo nukubera iki tarinda abaturage, nukubera iki M23 idakora ibi. Akenshi tuba duhereye kuri ibyo ngibyo, kuko ushobora kwibaza hano mu mujyi wa Goma nta drone yageramo ya FARDC, kimwe na Bukavu ngije kurasa abaturage, ngije kurasa abantu mu mujyi. Kuki izi drone, kuki ubu bwirinzi budashyirwa mu bice bitandukanye nk'ibice bya Karehe za Rumbishi bimazemo igihe kinini intambara? Minembwe, M23 ishaka kuzajya Minembwe kubohora aba Minembwe no kubakiza, cyangwa se kubohora Minembwe burundu ari uko igiye gufata Baraka na Karimi? Ibyo tujya tubyibaza. Ese izajya kubita rya shyamba rya Bunyakiri ari uko igiye gufata Warikare? Ibyo ni ibintu twibaza. Numva hari za hypothèse nyinshi cyane, cyangwa se hari ingingo nyinshi ushobora gutekerezaho zikaguha uburyo bwo kuba wabona igisubizo. Hano rero minisitiri w'ingabo n'abahoze ari abasirikare muri Repubulika Demokarasi ya Kongo witwa Guy, we yavuze ko ihuriro rya FCM ngo ryashoboye kwinjira mu itumanaho ry'ingabo za FARDC, rimenye ibyo riri gutegura ku rugamba cyane. So niba twebwe abanyamakuru dushobora kugira amakuru atandukanye ava mu bice bitandukanye, ukayakura, twebwe wenda dukoresha uburyo bwa irikayika, cyangwa ariko n'ikoranabuhanga barikoresha bibaye ngombwa. Dukoresha uburyo bwo gukora ukoresheje abantu, kugira imboni muri Kinshasa, ukayigira mu Bubiligi, ukagira imboni mu Burundi, ukayigira muri uyigira nyine mu bice bitandukanye byose. Ubona ko kuko hari imboni yo muri turi ishobora guha amakuru avuye Kinshasa, hari niyo mu Burundi ishobora guha amakuru avuye mu Bubiligi, urumva, hari niyo mu Bubiligi ishobora guha amakuru avuye mu Burundi. So urumva ko haba harimo uburyo butandukanye. Hano rero minisitiri nubango M23 yinjiye mu ikoranabuhanga rya FARDC, nicyo kintu twavuga. Yinjiye mu itumanaho ryabo, yinjiye bino tuvango na ama defense system yayinjiyemo. Ibi tuvuga ngo na drone, kurasa drone, namwe baza yari FARDC haguta drone ikigira mu kindi cyerekezo. Ntabwo byoroshye rwose. Bavuga ko ifite ibikoresho biruta, hari ibihugu byinshi muri aka karere, ndetse ibihugu byo muri Afurika bidafite. Bavuga ko M23 ifite ibikoresho bikora detection, kudetectinga ntuza, ubwo ni nko gushakisha guhuza ibipimo, cyangwa se gushakisha ibipimo by'amadrone na SCO iyo bije kurasa mu bice M23. Bango iryo koranabuhanga rya, cyangwa se iyo air defense system ishobora gukora iki detection, ishobora gushakira cyangwa se guhuza, ikaba yabona ibyo bipimo bya drone zije, cyangwa se ikabona intambwe yazo, bakakubwira ko ishobora kuboroka izo drone, cyangwa ikaboroka SCO icyarimwe. Ishobora kurasa misile, ishobora kurasa amabombe, ishobora kurasa amatita, ishobora kurasa ibintu bitandukanye. Bavuga ko ari igikoresho gifitwe muri Afurika, gishobora kuba ngo ari nk'ibihugu kimwe cyangwa se nka bibiri bifite icyo gikoresho. Nimwumve Amerika ivuga, buri Amerika yaravuze ngo Amerika yaravuze ngo irahana Kabila ngo yabagura ikoranabuhanga, yabaha amafaranga. Kabila yageze gute? So igihe nahise nkubita agatima, se nirya koranabuhanga amaze iminsi numva FARDC ivuga, ese ni ikiraho agatima, se niryo bari kuvuga. So icyo navuga cya mbere, abadukurikira twaje tubabwira ngo
M23 itera bombe imwe cyangwa igatera bombe 3, ntishobora kurenza bombe nyine. Uvuga ngo FARDC ishobora gutera bombe nk'ijana na 50, M23 igatera iki, igatera bombe 3 cyangwa 4, ntizijya zirenga 4. Kereka muri bafata umujyi wa Uvira nibwo nabonye bombe zari zimeze nk'imvura, hateretse BM bakajya bohereza gusa, ubwo byarantangaje. Ariko nayo abantu bagunyiririza bombe zabo cyangwa bazicunga ni M23. Kuko noneho rero ikindi ugahita wibaza ukuntu izo bombe zagiye zikaba kuri target, ziragenda zigakubita aho abakoloneli bari, zigakubita aho abayobozi b'amabatayo bari, zikagenda zigakubita ibikoresho zikabisenya. Nibyo rero no minisitiri Muandiyamvita avuga, aho yaganiraga n'abadepite bagize komisiyo ishinzwe igisirikare n'umutekano ku bushobozi bw'igisirikare cy'igihugu. Uyu nguyu yavuze ko AFC/M23 ngo ifite itumanaho rihambaye cyane ugereranyije n'irya FARDC. Yego, agize ati kubera kubura imbaraga z'itumanaho mu gihe cy'ikoranabuhanga rigezweho, ingabo ziri ku rugamba zigize ikibazo cyo kuba umwanzi yarabonaga amakuru, irabonaga ubutumwa bw'ingabo bwose, ruvanga amakuru yose yajyaga muri FARDC, abazana ibikoresho, deployment, ibikoresho basabye, inzira bizanyuramo, byose abasirikare baje baga bifite. Ati bituma ibikorwa bya gisirikare bidashoboka. Umwanzi ngo yubatse itumanaho rifite ibikoresho bihambaye ngo rituma ashobora gutahura ibiganiro biba hagati y'ubuyobozi bw'ingabo ku rugamba. Yego, rwose nibyo, ntabwo M23 bayibeshyera. Bavuga ngo raporo yateguwe n'iyi komisiyo ngo ivuga ko minisitiri Muandiyamvita yasobanuye abayigize ko itumanaho ari ikintu gikomeye mu gisirikare, kuko ritagenze neza uburyo urugamba rutegurwamo butagenda neza. Tari ibyo byatumye FARDC itsindwa kenshi. Gusa uru ni urwitwazo na FARDC n'igisirikare cy'igihugu. So iyi niyo mpamvu itumanaho kuko ni ikintu kinini cyane. Itumanaho urumva hashobora kuzamo uburyo bwo guhanahana amakuru, hashobora kuzamo uburyo intelligence yabikora, hashobora kuzamo itumanaho ryo ni ikintu kinini cyane. Ubwumvane cyangwa ubundi itumanaho mu Kinyarwanda ni ubwumvane, nako communication, icyo bita communication ni ubwumvane. Sasa ubwumvane rero abantu harwana amakuru, hari ukuyatanga, hari kuyaha abandi, mwebwe hagati ubwanyu murayahana, hari ukwakira ayandi. So byose M23 iragira gute yabyinjiyemo. Rero bakavuga ko ariyo mpamvu ya mbere ituma FARDC itsindwa umunsi ku wundi cyangwa se ikubitirwa mu gafuka. Hano minisitiri Muandiyamvita yamenyesheje ino komisiyo ko ngo mu rwego rwo gukemura iki kibazo ngo leta ya RDC yaganiriye n'ibihugu by'inshuti kugira ngo ibihe FARDC ibikoresho by'ikoranabuhanga bigezweho bidashobora kwinjirwa na AFC/M23. Bihe si ubwo ngubwo ibihe. So urumva rero ko hangaha FARDC pe iri ku ikarayi, kuko umuntu yamaze kwinjira muri communication yawe nta kintu kinini mbona wajya gute wakora. Nta kintu kinini mbona rwose wakora igihe umuntu yabamaze kujya gute kukwinjira mu itumanaho. So rero nibyo bivugwa na minisitiri w'ingabo wa Kongo, ahavuga ko M23 bashe kwinjira mu ikoranabuhanga ryabo ndetse bituma bagira ingaruka. Kandi koko ubona ko FARDC ahantu henshi, fate nk'umujyi wa Bukavu ufatwa, umujyi wa Kavumu ufatwa, ikigo kinini cya Kavumu gifatwa, rwose amakuru yari muri FARDC ubwayo yari gutuma M23 igira motivation yo gufata Kavumu, kuko minisiyo batakaga minisiyo, bahamagaye minisiyo igomba kuva Kinshasa, ubwabyo yari kugera Bukavu na Kavumu hashize nk'iminsi nk'ingahe nk'itatu cyangwa 4 cyangwa se nabyo ntibiza ko ni procedure. So uko izi ngabo zizamuka byose zizamuka minembwe bose bababizi, indege bagurutse bose babayizi. So urumva rero ko FARDC yarahuritse pe, yahuye n'abantu bazi ikoranabuhanga kandi bashobora kubinjirira. Ari nta hantu ujya kumva drone irahagurutse ariko abandi bagize gute barayiyobeje ijya he, ijya muri defense zabo.
kubera ko ibintu byoroshye. Katujye ku yindi nkuru. Uwitwa Rugabo ni umuvugizi wa Twirwaneho, numwe mu bantu bako nabo bamaze kwigarura imitima y'abantu benshi cyane, ahanini bijyanye no kuba akunze kugaragaza ukuri. Ikindi kandi afite ururimi, afite uburyo avugamo, ukabona kabisa afite abiri murimo. Body language yiwe, uburyo umubiri we ukora reaction, nabyo ubwo bwabibona ko ari umugabo kabisa uvuga ibintu bimurimo. Uyu Rugabo Fidel rwose jewe ni umuntu wanantangaje cyane ko yavuye Canada, ni umuganga, avayo akorera amafaranga menshi cyane, uko abaganga urabizi ko mu bihugu by'Uburayi no mu bihugu bya Amerika bakora amafaranga menshi cyane. Avayo aza kurwana muri Twirwaneho kuko isaha n'isaha drone yamwirenza. Urumva ko ni umuntu udasanzwe pe, kwiyemeza akava muri Canada akavuga ati nje kugira gute, nje kurwanirira iwacu. Uyu ni Rugabo. Hanyuma Colonel Rugabo Fidel avuga ko ngo nibaramuka ngo biteguye gutabara u Rwanda mu gihe ngo rwarutewe n'ibihugu by'u Burundi na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ndetse ibihugu bizarushobora. Nubwo arimo namwe tuvuga amakuru y'uko y'ibyo bategura za operasiyo, ariko icyo nabwira abanyarwanda badukurikira, aba bagabo bwabo ntibashobora u Rwanda rwose. Ndavuga ubwo nk'aba Barundi, aba Kongo barushoboza gute se? Bananiwe M23, bazashobora u Rwanda koko? M23 ni umutwe muto cyane wari ufite abasirikare bato mbere utangira. M23 ni inyeshyamba zitagira igihugu, sibyo ibice zamaze gufata, zirwana ku burenganzira bwabo. Hanyuma uje gutera ku gihugu kibatse, gifite politiki, gifite diplomasi, gifite igisirikare, cyubatse igisirikare mu buryo bukomeye, gifite department nyinshi z'igisirikare muri aka karere turimo, wajya no muri Afurika. Bashobora gusanga hariho tamajoro y'ubuvuzi, tamajoro y'imyubakire, tamajoro y'ibunda biremereye, hariho department nyinshi cyane z'igisirikare. Igisirikare cyamaze kubaka izina mu bihugu bitandukanye. Ngoma zagitera ntabwo bishoboka, hari ibintu bidashoboka pe. Ubu abanyarwanda benshi bagenda baganira natwe, cyangwa se abo duhura nabo, abo tuvugana, baravuga ati twebwe yageze n'uzakaruvugaho gusa, twese twahaguruka. Twe tujya tubivuga tuti nta cyatubuza kugenda, ibere nk'uko duhamagara ati igihugu cyatewe twese twagenda. None abanga kandi twese dufite iki, dufite ubutwari, dufite commitment, dufite patriotism yo kurwanira iki gihugu cyacu. N'ubu durahangana, none ibaze tugiye kurwana direct byagenda bite? So rero urumva hano bakavuga bati, uyu Rugabo bakavuga ati ubwo yaganiraga na televiziyo yitwa Imurenge TV, ngo nyuma y'amakuru avuga ko ingabo z'u Burundi n'iza leta yakisha umutwe wa FDL ngo n'abarwanyi wa Zarendo bakomeje gushaka uko bakwigarurira agace ka Minembwe gahereye mu misozi miremire yo mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo, kugira ngo bano bagabo bakagire ibirindiro bikuru bazifashisha mu kugira gute mu gabitero mu Rwanda. Akasohoka kuba Minembwe aza gutera u Rwanda kuko nabyo ntibishoboka. Abantu bakuwe za Uvira bakurwa Penderozi, cyo kuzibaza ko bavuga ari Penderozi, birashoboka bazaza nyine barwane bagere Penderozi baza. Ariko se ubu aka kanya nta kirindiro na kimwe gihari gishobora no kurinda umujyi wa Uvira bafite, nta kirindiro na kimwe bafite mu mujyi wa Bukavu. Bazabasha kubikora gute? Hanyuma Rugabo yakurinzira ku murima, aragira ati yabakurinzira ku murima, ati abarababurira ati ko ngo badashobora kugera na rimwe bakandagiza ikirenge mu Minembwe. We akunze kuvuga ati mu Minembwe yagize gute, harahanda, ati Minembwe haranyera ntago mushobora kuhagera. Barabigerageje mu mezi 5 yose ashize, kuva mu kwezi kwa mbere FARDC, ingabo z'u Burundi, Wazalendo,
FDLR bagerageje gufata Minembwe byananiranye pe, bajyanye amadrone utudrone ariko byaranze. Hanyuma yavuze ko bitumvikana ukuntu Burundi bwashaka kwifashisha Minembwe mu butera u Rwanda mu gihe bwakabaye bwifashisha agace ka Kibitoki gaherereye muri metero nke uvuye ku butaka bw'u Rwanda. Ahangaha bashaka guca muri Kongo kugira ngo bagire gute bitwereka ari umutwe w'inyeshyamba, ariko nabyo ntibyakunda. Ati twebwe ntituzemera ko u Rwanda ruterwa, twirwaneho, ntituzemera ko u Rwanda ruterwa. Ndakurahiye Afande Sematama Charles, umuyobozi w'igisirikare cya Twirwaneho, azashyiraho umunsi bazavuga ngo isasu rya mbere ryarashwe, brigade tuzayishyira standby, izahaguruka kandi tuzabatabara. Rugabo kandi yavuze ko ntacyo u Rwanda rutakoreye Abanyamulenge ku buryo rwaterwa n'abagambiriye kongera kurukoramo jenoside hanyuma ngo baceceke. Yavuze ko FARDC n'ingabo z'u Burundi nabo bakorana, bazarasa u Rwanda nabo twirwanaho ibarasa ku mugongo. Hani ko yavuga ati bazarasa tubarase ku mugongo. Ndakurahiye kandi nkubwiye ko tuzashyira brigade yacu ihariye standby, tuzatabara u Rwanda. Hariya mu Rwanda tuhafite abantu, tuhafite ababyeyi, hari abantu benshi batuye mu Rwanda bakorera ibikorwa, ntituzemera ko mu bisenya, tuzabarasa. Ndakurahiye. Uyu ni Colonel Rugabo. Yunzemo ati nubwo Afande Nyakubahwa Kagame atadutumaho tuzijyana, ngaho u Rwanda ukuntu rumaze kwiyubaka ngo interahamwe na Ndayishimiye barahagurutse ngo bagiye kudutera, n'abantu bacu bariyo tuzijyana. Bariya abantu bacu bari mu Rwanda ni abacu, tuzarwana. Udafite imbunda azatora ibiti, azatora ibuye, tuzahagurukana n'abagore n'abana bacu tubatabare. Colonel Rugabo akoye ati kandi Colonel Rugabo agashimira Perezida Paul Kagame kuba ari we mukuru w'igihugu wenyine umaze igihe agaragaza akarengane n'ubwicanyi bumaze igihe bukorerwa Abanyamulenge. Yagaragaje kandi ko u Rwanda nta kintu na kimwe rutahaye bari Abanyekongo ku buryo abarutuyemo babayeho amahoro, ikindi bakaba barahawe imirimo, abandi benshi bagahabwa za buruse zo kujya mu mahanga. Rugabo yunzemo ko twirwanaho kubigejeje amagingo aya ishobora guhangana n'ibitero by'ingabo z'u Burundi n'ingabo za leta, kurinda abatuye Minembwe ibikesha ubumenyi bwa gisirikare abarwanyi bayo barimo we ubwe na Sematama, cyo kimwe n'abandi bari mu ngabo za leta na Lieutenant General Masunzu bahawe n'iki n'u Rwanda. Uko niko kuri kwa Colonel Rugabo. Bibavuga n'ukuri rwose, nta nubwo twajya kubitindaho ngo tube twavuga ibintu byinshi, arabisobanura neza Rugabo. Nta muntu njya nganira n'abantu benshi batandukanye, uzi nk'abanyamakuru tuvuga n'abantu benshi, ariko abantu n'Abanyarwanda bo mu mahanga bwati ruramutse rutewe bivuga twamanuka, twese twamanuka, kuko nta wasenya u Rwanda tugeze gute duhari. Uyu rero Colonel rwose Rugabo ni umuntu w'umugabo cyane. Niyo mpamvu natwe tuba duhanganye tuvuga tuti abantu bo mu Minembwe batabarwe, kuko ni abantu bacu. Kenshi dukunze kubivuga batabarwe, babone amahoro, bagira inka zabo zongere kurisha neza, bongere kugira umukamo, bongere guhinga. Kuko bitabaye ibyo abantu bazahora muki, bazahora mu nduru zizi za Wazalendo, induru za FDLR, Abarundi nabo bagize gute. So ni byinshi cyane. Rero Colonel Rugabo ati rwose nyamuneka tuzaguka n'imizi n'imiganda tuhatabare. Ngayo nguko uko ibintu bimeze. Tugiye muri Nyiragongo ku munsi w'ejo twarimo tuvuga ukuntu FDLR, abitwa Badomi, abitwa Babazalendo bose twavuga babaga mu mujyi wa Goma, bari baragiye za Masisi, ndetse na FDLR bamwe namwe bose bagize gute, bagarutse mu mujyi, bagarutse mu nkengero z'umujyi wa Goma, ubwo ni mu Birunga,
ubu amakuru hari nuko twebwe twakoze ikiganiro ejo tuvuga ko rwose bahari tunibaza ukuntu M23 ishobora kwemera guturana n'aba bagabo kuba imaze umwaka wose turanye nabo, tukibaza se M23 yani gusenya ibirindiro bya Gitsimba bya FDLR. Twibaje byinshi cyane, ese ni gute FDLR ishobora kumanuka ikaza mu mazu y'abaturage kwiba? So byo ni ibintu byinshi twagiye twibaza nk'abantu bakurikirana inkuru za hano buri munsi. Tuti FDLR yagarutse. Rero amakuru dufite nuko ubu noneho operation zimeze nabi kuva uyu munsi mu gitondo, abwira ko M23 iri guhigisha uruhindu FDLR mu bice bitandukanye, ubwo ni ku nkengero z'ikirunga aho inyurayiza. So rero bivuze ko FDLR na Wazalendo bagarutsemo hano nabo ubwabo bashobora kuba bagize gute bari kwikaraye. Amakuru yavuga ko baje hariya hanini bagamije kugira gute, bagamije kuba bakwisha drone za M23, kuko bavuga ati izi drone zizajya gute, zizatumira nabi. Nicyo kintu cyagize gute cyabazanyemo. So n'amakuru menshi twaje tugira, ejo twanavuze ku bintu bijyanye na za intelligence z'abarundi zirimo hano, ariko abantu benshi n'ubundi bajya batubwira ati zirahari rwose. Zirahari wenda nubwo nta kintu cyakora, ariko ntiyabura ahubwo uburozi, ntiyabura no kukwigizayo, aho basigaye bafata amaneko zo mu Burundi bajya kuzorera zigahitamo mu Rwanda. Kuko iki mu Rwanda no muri Kongo ngo niho hantu bahitamo babona habere heza. So urumva rero hari ibintu byinshi ejo twavuze kandi byagiye bibonerwa ibisubizo. Hari ibyo twagiye tuvuga jewe nk'ibi bya Minisitiri w'Ingabo kuba agaragaza ko M23 binjije ikoranabuhanga, ibyo ni ibintu rwose twe tuzi hashize igihe kinini tuzi. FARDC M23 ifite mu biganza. Abantu muzamwumva dukweshoninga M23 tuyibaze, dukora accountability kuri tuyibaze inshingano zo kuba yarengera abaturage. Akenshi tubivuga duhereye ku makuru dufite. Tuvuga duhereye ku makuru dufite, aba ahari tuzi ukuri, tuzi reality. Kuko ari nk'abavanga M23 ifite umubare muto w'abasirikare. M23 yatangiye ubwambi dufite abasirikare bangahe? Ubwabyo imaje kwinjiza abasirikare bangahe mu myaka 4? Benshi cyane. Ejo bundi nigeze mu gihugu ubwabo imaze kugeza mu hafi 27. Dushingiye ku mera yatangaje n'ubwo yabayoze cyangwa ituzuye, ariko byose bikwereka iki? Nta kibazo bifite. Rero akenshi iyo tubivuga hari igihe tuba tugeze gute dufite amakuru, ariko amakuru agamije kugira gute, kuvugira umuturage, kuko abaturage natwe batubwira ati mutuvugire tumerewe nabi. So FDLR yo zijemo muri ibice, icyambere cyo zazije kwiba abaturage, zibazije kubica, zazije kubabuza umutekano, kutuma badasinzira. Kwarimo twibaza ukuntu FDLR zagarutse ahantu bita Kibarizo na Wazalendo baraza bakajya bakica abaturage. Ejo bundi bishe inka muri Rushoga 56. So ni ibintu tuvuga, ariko dufite n'iki n'amakuru. Rero mu gitondo ndetse n'ubu dukora ikiganiro, amakuru twabonye nuko M23 atangiza operation zo kujya gute, zo guhiga abantu bari mu birunga. Kubera iki? Isaha n'isaha twe nkuko tubivuga nk'abanyamakuru dukuzugaragaza ko abazarendo bari mu birunga, FDLR mu birunga yamanuka rwose gatera bombe cyangwa yafata sniper akakurasa, bakora zambusha n'igihe n'imodoka bashaka gutangira. So rero ikindi abaturage bamwe ntibabasha kugera nk'imirima yabo yegereye ibirunga. Urumva niho twakunze kubaza se M23 yagigendika ya base hagati y'abaturage n'izi nyeshyamba, uvuga ngo hagati y'abaturage n'ikirunga, abaturage bakajya inyuma M23 kugira ngo bashe kujya gute kurindwa. Rero amakuru ari nuko M23 iri mu bikorwa byo kujya gute gusekiriza hari ahantu. Nyuma y'uko twabivaga ejo n'andi makuru yandi twakiriye, urumva ko wenda ibintu bishobora kujya gute, bishobora kuba ibindi. Ikindi gihari, indi nkuru iri kuvugwa ni buriya umujyi wa Uvira dukunze kuvuga cyane. Jewe nibaza umujyi wa Uvira akenshi zigenanga no kuba nanavugaho, ariko indi nkuru hari nivuga n'ubundi ku mujyi wa Uvira kuba M23 ishobora gusubira mu mujyi wa Uvira. Ariko gusubira mu mujyi wa Uvira akenshi nabivuze mu makuru nigeze gutangaza, agaragaje ko Uvira imeze nk'akarwa. Ubundi Uvira akaba ya Neva, ariko kwa Neva nubwo ndavuga n'Uburundi bibanze mu gice kitari batagomba kujyaho, bagomba kujya gute, bisa nkaho bigoranye. Ubona ko M23 naho yahafata ntizatinda, ishobora kuhafata ikaba yaha umuryango mpuzamahanga, ikayaha noneho ikaba yahashyira mu biganza byabo yagomba kuhashyira, cyangwa se
hakazaba ari ahantu hari umutekano. Igihe n'undi muntu twize gukora analize ko bishoboka ko hashobora kuba ahantu hameze nk'akarwa k'ubucuruzi, umujyi uraho ngo utagira umuntu uwukontorora, mu rwego kugira ngo bahe abaturage amahoro cyangwa bahe umutekano, bakaba bakuramo Wazalendo na FARDC n'abarundi, hanyuma abaturage bagasigara bagize gute, bahumeka. So urumva ibyo byose biravugwa ko Uvira rwose ishobora kuba mu bintu bya mbere biri ku ikarayi ya M23 natwirwanaho, Uvira irimo. Kuko utekereze neza nawe wibaze, M23 izafata Karemi gute itagiye Uvira? Izanyura hehe? Izafata Baraka gute idafite Uvira? So Uvira iri ku ikarayi. Ndetse rwose twabwira abantu benshi badukurikiye ko mu gihe gitoya dushaka kuzatangira kujya tuvuga za Tombe. Rwose mu gihe gito tuzatubivuga z'imijyi ikomeye. Mu gihe umunsi turi kuvuga amakuru ahubwo ya politike, inkuru ziraho ziri kawaida zisanzwe, ariko mu minsi iri imbere ndabizeza ko abantu bakunda Tombe zigiye kubaho. Wa mugani wa profe, M23 izakora umuti. So izakora umuti, abantu bari babaye bashobora kwishima. Ni nabyo navugaga ejo, M23 iramutse irenze igice cya Masisi, abantu bari muri Masisi babona amahoro. M23 igeza Bunyakiri, Karenga, za Karehe, abantu bari muri Karehe rwose na za Rumbishi, muri Rumbishi babona amahoro. M23 igiye Baraka ikayifata igakomeza za Karemi, ntekereza ko bayakutumbira byose birirwa bigira imbere y'abaturage babagize nk'ingaruzwa muheto cyangwa bagize abantu kwirirwa bakiniraho batakongera kubikora. So muri rusange ubona ko igihe kiri hafi kuba abantu bakigeramo kugira ngo bacungurwe. So inkuru zacu zari izo ngizo. Ya mbere niyo kuba FARDC yarinjiriwe na AFC M23. Ibyo ni ibintu bisanzwe M23 rwose ikora kuva kera, kuba yatangira urugamba. Hanyuma nuko leta ibyitangarije, ubwo musi tuzatukubwira ngo M23 bije drone ujye umenya ngo nibyo yagiye kurasa ku kibuga cy'indege. Ninde wageze cya Bangoka Ikisangane? Ninde wageze drone haguruka mu mujyi wa Goma? Ibyo nabyo ushaka kubyibaza byakozwe biti. Ni byinshi za Minembwe iyobya amadrone, iyobya gutese. Ibyo se nibyo dukwiye kubatira gute tuvugaho. So rero muri rusange twarebye kuba operation zo guhiga FDLR na Wazalendo muri Nyiragongo zatangiye, tureba kwinjirwa kw'ikoranabuhanga rya FARDC, turongera kandi tureba ku bihe bigiye kuza by'imbere, aho abantu bazagira gute, bazabona ikintu cyitwa Tombe bakakinuba. Reka mbashimire cyane rwose, basabira umugisha kandi babwira ngo mukomeze gutera inkunga Bwiza TV, kuko mudahari ntago Bwiza TV yabihari. Ikora kubera mwebwe, izi moni dukoresha, amakuru tugira tuyagira kubera ko ari mwebwe mwabigizemo uruhare. Imana nibarinde, mugire ibihe byiza. Bye bye.